imyaka 30 ishize ni imyaka umuryango wacu FPL Inkotanyi umaze kubuyobozi bw'igihugu muri imyaka umuryango watuvanye mu icuraburindi utuzana mu nzira y'iterambere ubu turakataje nk'andi mahanga muri imyaka uyu muryango wakoze ibintu bidasanzwe bikomeye wahagaritse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 wimakaje ubumwe bw'abanyarwanda umuryango wacu wacuye impunzi igikomeye wavanyeho impamvu zose zishobora gutera impunzi ku munyarwanda nyakubahwa chairman ejo muvuga imyaka mwamaze mu buhungiro natekereje ku myaka mike n'inyabijeyo ndavuga nti mwarakoze nari nyabije muri Congo namazeyo imyaka 3 ntahihuriye nayo niyo mwamaze ariko muri iyo myaka 3 byo nabonye nta wabivuga namaze umwaka umwe niruka muri aya mashyamba niruka mpunga inyenzi narirukanse ngera hafi mbandaka abazi Congo mwareba kuvigoma ukazagenda mbandaka amaguru y'umuntu arakomera nageze mbandaka inkotanyi inyenzi nahungaga iramfata yamfashe mu kinyarwanda arambaza turava urajya he namubwira nti nje ndahunga ubu wavuye mu Rwanda uhunga ndahunga uri guhunga iki inyenzi wari uzi ko muzahuri mbandaka hari ibintu by'ubuzima ntajya ntindaho cyane ariko hani na toromo iba yaraje mana amateka amwe ntibuka mperuka iryo jambo ntabwo nzi icyo yankoreye gusa baratujyanye batujyana ahantu bakadushyira ahantu badukusanya kugira ngo bazatuzane umuzigo ubonetse bagomba gutegereza indege Antonov bakadushyira mu ndege ndabashimira ko natashe mu ndege ni nayo ndege ya mbere nari ngiyemo ibi turabivuga ni amateka ariko bidufasha no kubona ibigwi by'inkotanyi naraperereje muri manekoroje zanjye njye nkoresha nkeya ntago nize ibintu bya manekoroje ariko naraperereje ndaperereza mu ngabo mwari mwohereje nyakubahwa izanyuze muri icyo gice nari ndimo zari ziyobowe na General Mubarakh aho nabimenyeye yari inshuti yanjye narage ndamuhobera ndamubwira nti warakoze muri iki gitaramo rero kibigwi ndagira ngo munyemere njya kubaha chairman mbashimire ndabashimira nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda mu izina ryanjye no mu banyarwanda benshi batazagira aya mahirwe umuryango FPL Inkotanyi wubatse umusingi ukomeye wo guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda buganisha ku mibereho myiza y'umuturage umuryango wahaye abanyarwanda bose abagabo abagore n'urubyiruko uruhare mu miyoborere y'igihugu cyabo no kwihitiramo ababayobora njye ndivugira nk'umugore ahamagaza nyakubahwa chairman ni umwanya utangaje ni umwanya abantu benshi batangarira nanjye ubwanjye bijya bincanga aho nkavana ariko ubundi buriya kondisiyo zishobora gushyira umuntu muri uyu mwanya ni izihe mwumvise aho navuye iyo umuntu ambajije hari abatinyuka kumbaza bati wowe wicaye hari imbere bamwumva umeze ute
Aramandi batinyuka kumbaza bakambaza bati se hari umuntu hagera ati Ahantu hariya Ahantu hariya umuntu hagera ati Ndabasubiza nange nisubiza Ababwira nti nibwo budasabwe inkotanyi Inkotanyi nizijya zikubaza ngo uri mwene nde Nizikubaza ngo uturuka he Nizikubaza ngo waje ryari wakoze iki kugira ngo ujye muri uriya mwanya ntago zibikubaza buri wese ahabwa amahirwe abahawe amahirwe rero n'inkotanyi ntimukayapfusha ubusa mperutse guhura n'urwenya wenda narubasangiza umunsi nyakubahwa mucamani mujya muri Rwanda Day umuntu umwe yarampamagaye ati ko nakubona muri Rwanda Day abase muri Rwanda Day nta na Rwanda Day nimwe nigeze njyamo kuki wumva ko n'abandi muri Rwanda Day ati none se nyakubahwa yagusize ati ariko yaranisubije arongera arigarura aravuga ati ariko birumvikana ntabwo chairman yagenda ngo na vice chairperson yagenda ati buri iyo wasigaye ku rugo nyakubahwa rero buri iyo mwagiye abantu bamaze ko mari nasigaye ku rugo ndabashimira icyizere gikomeye nk'iki ngiki mwangiriye ni ukuri ntabwo nakumva icyo navuga ariko ndabashimiye muri make rero umuryango wa FPR Inkotanyi wahaye umunyarwanda icyizere cyo kubaho umutoza kwishakamo ibisubizo kwihesha agaciro kwifatira ibyemezo yubaka igihugu no kutagamburuzwa n'ibyahungabanya umutekano ubuzima bwe umuryango wa FPR Inkotanyi ufite ibigwi byinshi ukesha intwari zawushinze zikawuyobora zikaba zikomeje kuwurwanirira iziriho n'izitakiriho ku isonga nyakubahwa Paul Kagame